Imana yaba ngo ntitaye ngo urahanura, ntitaye ngo urabwiriza, ntitaye ngo uvuga kwa revera runaka, jya mu nzu y'imbohe, ariko ntabazi ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. None iyo dusomye bene data dusomye 44 haravuze ngo noneho ndakubohora nkuko rehe iminyururu bakushyizeho maboko ngo nushaka tujyane Babuloni nzakugirira neza, nzagutabara. Imana imusubije hahandi kuri riteri, hahandi yasebeye, hahandi bamuvugiye bavuze amagambo menshi. Turashimira Imana ko igidusubiza hahandi twasebeye. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Imana izagusubiza hahandi wasebeye kugira ngo yerekane ko hari ikintu yakoze. Amen. Imana igumugisha cyane, umugisha ndumva ndimo gufashwa cyane. Nzaramya TV twongeye gushima Imana yuko Imana yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tubashe kuganira n'ijambo ry'Imana. Murabona yuko rero umunsi ntabwo ari jyewe jyenyine, ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Reka tumwakire, tuguhe ikaze mukozi w'Imana kugira ngo abadukurikiye bibwire kugira ngo bakumenye. Ariko nanjye reka mbanze nivuge kugira ngo maze no kumenya amazina yanjye. Rero njyewe ni Mutarambirwa Charles, ndi umwana w'Imana, ndi umukristo, ndi n'umukozi w'Imana. Rero Imana itugiriye neza. Ibumoso bwanjye ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Karibu cyane, Imana igumugisha, wibwira abantu badukurikiye. Yesu ashimwe. Amazina nitwa Mugisha Jean Dodier, nsengera mu itorero rya ADEPR Ibare, Paruwase n'Ibare. Amazina nitwa Mugisha Jean Dodier, kambisubiremo. Ni umukozi w'Imana. Nifuje kubana namwe aya masaha kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Yesu abampera umugisha. Kadusenge Imana igumugisha. N'ubundi bwo reka dusengera Imana kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana. Imana igumugisha. Data mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri umwami mwiza, niwo utiyoborana ugwa neza, uteye ubwoba, niwo ugendera ku bakera ugatabara abantu bawe. Duhamagaye mu kawera ngo amanuke muri iki kiganiro tugiye kugirana, tuvuga ibyawe washyize mu mitima yacu. Reka abantu bose bazabyumva, abatuye isi, ndetse Nzaramya TV umuntu wese uzayireba azabone gukomera kwawe, azabone imbaraga zawe, azabone kuri Imana ikora. Turagushimiye cyane ngaho mwirubane natwe, ntabwo ari twebwe ahubwo Mwuka Wera aganze mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana igumugisha, mukozi w'Imana mugisha. Imana itugiriye neza kugira ngo uyu mwanya ntabwo biba byoroshye. Urumva ahantu waturutse ukaza kugira ngo uganirize ubwoko bw'Imana n'ijambo ry'Imana, n'umugisha ukomeye. Kandi nanjye mpera ko mvuga ngo Imana igumugisha. Amen. Tudatinze rero reka tuganire ijambo ry'Imana. Imana yaduhaye kugira ngo tugeze ku bwoko bw'Imana. Ndumva tubuze kuganira ku ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice cya mbere, umurongo wawo wa 19. Ndumva ari aho ngaho turi buze kuganira, tugahanana imbaraga z'Imana, tukumva gukora kw'Imana, tukumva ese umugambi w'Imana umeze gute ku muntu wahamagawe cyangwa se umuntu wasenze Imana. Mbega ni uguhanana nyine imbaraga z'Imana kugira ngo abantu badukurikiye kugira ngo bumve imbaraga z'Imana uburyo zikora. Imana yo mu ijuru rero iguha umugisha. Reka dutangire dusoma. Reka mbibutse mwebwe mudukurikiye, tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice cya mbere ku murongo wawo wa 19. Haranditse ngo ku murongo wa 19 haravuze ngo bazakurwanya ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Reka subiremo kugira ngo iri jambo rize kumvikana cyane. Kandi ndimo ndakubona nkabona uri mu mavuta. Nkabona rwose uyu munsi wa none turi buze guhabwa umugisha ukomeye cyane. Amen. Reka dusubiremo bene data. Umurongo wa 19 aravuze ngo bazakurwanya ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Karibu umukozi w'Imana. Imana iguha umugisha. Urakoze Pastor, unyakira mu ijambo. Nibyo umuhamagaro w'Imana
uba ufite imbaraga. Impamvu umuntu akurwanya ntakubasha ni uko hari andi maboko akuri inyuma. Iyo umuntu afite andi maboko ni uko amenya pozisiyo ahagazemo. Hari igihe uri mu murongo ariko ntumenye ndi mu murongo Imana ishaka, ese narahamagawe n'Imana, ukamenya nimba inzitizi zose uhura nazo mu rugendo ese ni Imana izizana cyangwa nizo nihamagarira njye ubwanjye. Yego. Iri jambo rirakomeye. Uyu muntu Imana ivuzeho, bene data budukurikiye kuri Nzaramya TV, ni umukozi w'Imana Yeremiya. Yeremiya yavuzweho n'Imana, yaravuze ngo nakumenye icy'urusoro, ndetse irakomeza imuha amasezerano menshi, sinshaka kujya muri detaye. Igeze ku gice cya 19 haravuze ngo bazakurwanya ariko ntibazagushobora. Iri jambo rifite imbaraga. Uyu muntu Imana ibwiye gutya ngo bazamurwanya ariko ntibazamushobora, ariko ntibazamubasha. kuki Bibiliya itwereka noneho ari mu maboko y'abantu kandi yarahamagawe n'Imana. Bivuze ngo ku Imana yaravuze ngo nzagutabara, ngo uzaca mu mazi ntago azagutembana. Ariko nasanga uri umwibone pasteur, ndabizi neza ko uzasubira mu rugo ariko umuko yatambutse bizaba bikomeye. Bivuze ngo nzakurinda. Mene data mutwumve, Imana ivuze ngo nzakurinda ntabwo ivuze ngo ntabwo uzasitara, kuko yaguhaye amaso kugira ngo wirinde. Yaguhaye amaso ngo ugende ureba imbere, nayo hari inzitizi nyinshi utabonesha amaso, ariko iguhamagara niyo kwizerwa. Yeremiya yavuzweho n'Imana, imuha amasezerano, nakumenye ukiri urusoro, utarabaho, utaravuka, nakwejeje ukiri mu nda ya nyoko, nkushyiriraho k'umuhanuzi uhanurira amahanga. Agendera muri izo mbaraga Imana imuhamagayemo, ndetse agira n'aho ahanura ukuri. Iyo dusomye igice cya 28 haravuze ngo Hananiya ahanurira iteraniro rya Israheli, araribwira ngo muzamara imyaka 2 Babuloni mu bunyage. Akubitanye n'undi muntu uri muri pozisiyo ye pani y'Imana. Yeremiya nta kubera uko yari ameze, hari igihe burya ubuzima burimo butuma utumvwa, kamishyiremo muri iryo jambo ntawe ugutega amatwi. Bene data, icyo ukora n'icyo uri cyo ntigikura cy'Imana izakugiraho. Kubera ko Yeremiya yahuye n'igihanda cy'umuhanuzi Hananiya, agahanura iby'ukuri ariko Hananiya akabisenga. Kugira ngo Imana rero ihamagare Yeremiya ko agiye guhanura iteraniro rya Israheli, nuko yabanje kwica Hananiya. Yeremiya yahanuye Hananiya ngo kubera ko wabeshye Imana ya Israheli ko bazamara imyaka 2 i Babuloni, nicyo gituma uyu mwaka uzawupfamo. Yesu ashimwe. Amen. Bivuze ngo iyo umuntu abeshya akabeshya, Hananiya yarazi ko abeshya. Ntabwo yarazi ko abeshya, sorry umbabarire, ntabwo yarazi ko Hananiya abeshya, yarazi ko ari mu kuri kw'Imana. Hari abantu bafite ishaka ry'ikinyoma. Yego. Kandi abo bantu ni benshi, abo bantu uvuze uhitondere. Haleluya. Yego. Imana igumugisha cyane, ariko iryo jambo uvuze, hari abantu bari mu kinyoma kandi bakagihagararamo. Yego. Kandi bakumva koko bari mu murongo neza. Yes. Bakumva barimo neza pe. Yego. Nyamara ari ikinyoma. Uyu Hananiya nibyo byamubayeho. Yego. Arimo abeshya Abisirayeli, azi ko ari ishaka ry'Imana, azi ko ari kurwanira Imana ishyaka. Yego. Imana idutabare. Bivuze ngo bantu musenga mube maso n'ukuri, kuko nabo barahari. Yego. Bibinyoma bagahagarara mu binyoma kandi bakavuga ko oya rwose agihagararaho kugira ngo are akema akagishikama mo neza akakiguma ibishinze. Iyo ari mu kinyoma abahagaze yumva yemenye, abameze nk'uri mukuri. Kandi ukuri kuranyagirwa, ariko ikinyoma kikugamisha, kikobetisayo, kikugamisha. Imana itugirire neza cyane. Urumva yuko Yeremiya ni umuntu ukomeye cyane. Amen. Ahangaha dusomye kuri iki gice cya mbere umurongo wa 19. Yego. Atubwiye ngo bazakurwanya ariko bazakubasha. Yego. Kuko ndi kumwe nawe.
kugira ngo nkurokore, kugira ngo nkurokore. yego, kandi harokoka indi. Ese umuntu urokoka bundi bwo arokoka Yego. byagenze gute? Kugira ngo abantu basobanukirwe, kuko urumva Imana iravuze ngo abantu bazakurwanya, yego, ntabwo bazagushobora, ntibazakubasha, ntibazagushobora. yego, Ariko nanone arahindukiye aravuze ngo kandi nawe kugira ngo bazakurwanya ariko ntibazakubasha, yego, kuko ndi kumwe nawe amen, kugira ngo nkurokore. ni kuwiteka avuga, Ni kuwiteka avuga, ntabwo ari abantu. yego, Abantu badukurikiye kugira ngo babyumve neza. yego, Reka mubwize ukuri bene data badukurikiye kugira ngo nabo babyumve. Yego. Hari igihe uhura n'intambara, yego, sibyo, zitandukanye. Yeremiya sinzi intambara ubwo ngubwo, ntabwo uraza kuzisobanura mu kanya gatoya. yego, Sinzi intambara Yeremiya yari arimo icyo gihe. Ese yari iy'amasasu, yari iyo ku rugamba, kwa kundi tujya tubona intambara abantu bagahangana, bakarwana, bakarasana, bakicana. yego, Ese ni intambara z'ibipfusi, aho babiri bari bahanganye, none Imana igahita imanuka kuri Yeremiya ikavuga ati ariko nubwo bazagutera igipfusi ntabwo bazagushobora, yego, nubwo bakora iki ntabwo bazakubasha. Simbizi izi ntambara, kugira ngo impamvu shaka kugira ngo mubajije iki kibazo, ndagira ngo abantu badukurikiye yego, basobanukirwe neza intambara Imana itabaramo umuntu yavuzeho, yego, nk'uko uyu Yeremiya yamuvuze akiri urusoro mu nda ya mama we. amen, Imana ishimwe cyane. amen, Ndagira ngo ubasobanurire izo ntambara Yeremiya yari arimo nizi. yego. Imana igumugisha. Pastor, Imana igumugisha. Yeremiya yavuzweho n'Imana. Imana imubwira ijambo ryiza, iramubwira ngo bazakurwanya, ariko ntibazagushobora, ariko bazakurwanya. Bivuze ngo ntabwo Imana ivuze ngo ntabwo bazakurwanya, kandi iyo ivuze ngo nzakurinda ni uko uba uzaterwa, ni uko uzahura n'amakuba n'ibyago. Hari intambara nyinshi zikuriho, niba muzarindwa, bivuze ngo uzarindirwa mu itanura, ariko uririmo, yego. Ntabwo bivuze ngo kukurwa ngo nzakurinda, bazakurwanya ariko ntibazagushobora, kugira ngo nkurokore ni kuwiteka avuga. Si bivuze ngo ntabwo uzarwanwa, ntibikuyeho yuko utazinjira muri icyo kibazo cyangwa se muri izo ntambara utazahura nazo. Kugira ngo abantu badukurikiye neza kuri Nzaramya TV kugira ngo babyumve neza, bivuze yuko intambara uzahura nazo. Kandi uyu munsi mwibutse koze w'Imana mu gihe intambara turimo turwana si iz'amasasu, niko kuri, si iz'ibipfusi n'iki. Wenda sinzi ku badukurikiye wasanga harimo n'uri kuzirwana nazo, simbizi. Ariko izo turimo tuvuga uyu mwanya twicaye aha turi mu ijambo ry'Imana, ni intambara duhura arizo byandi tujya, abenshi babarokore benshi dukunda kubyita ngo ni ubutayu. Umuntu ari mu butayu, iyo umuntu afite ubukene ngo ni ubutayu. Umuntu yaba yabuze amafaranga yo kwishyura inzu ngo ni ubutayu, ubukode peyave barigwate ni ubutayu ndimo, inzara yakwica ati ni ubutayu ndimo. Bega iyo niyo ntambara rero uyu munsi wa none abakristo barimo barwana nazo. Kugira ngo abantu badukurikiye babyumve neza, ntabwo ari iz'amasasu cyangwa se izo ku rugamba ziratwumva ngo ibi n'ibi byabaye cyangwa se indege ziri kurasa. Oya, izo turwana nazo nk'abakristo, nk'abantu dusenga, ni izi ngizi. Ariko nk'uko babivuze, nk'uko n'ijambo ry'Imana ryavuze, niho Imana yamanutse ivugana na Yeremiya iramubwira ngo umva bazakurwanya, baguturuka imbere, sibyo, baguturuka inyuma, baturuka iburyo cyangwa ibumoso, ariko ngewe ndi Uwiteka, yego, nzakurokora, nzabana nawe. Imana ishimwe yuko iyo yavuze ngo ndi Uwiteka ndi kumwe nawe muri iyo ntambara urimo, nzakurwanirira. Haleluya, amen. Reka nkubwire mwene data we urimo wumva iri jambo ry'Imana, turimo tuvuga izi ntambara Yeremiya yahuye nazo.
reka nkubwire nawe hari intambara urimo uhura nazo, yego, ariko niba Imana yarakuvuzeho ijambo, hari ikintu Imana yakuvuze, aho hantu turaza kuhavugaho gatoya. yego, aba bantu ubundi aba bantu badukurikiye, hari umuntu urimo uhura n'intambara zitandukanye, ariko se amahirwe yaba afite n'ayahe? Hari icyo Imana yakuvuzeho? yego, niba hari icyo Imana yakuvuzeho, humura mwene data, amen, tuzi umutima. Niba Imana yaravuze ngo uzaca mu mazi nk'uko abivuze, yego, ariko ntabwo azamutera. Ni nako ijambo ry'Imana yabwiye, yego, yambwira ngo nzakujya imbere ahataringaniye, ahantu hataringaniye, zahari nganiza. ntabwo nzakenera katipura ngewe Uwiteka nzaza mbyikorere, nta musada uzabona, ariko nzakubera umusada. Mukozi w'Imana, ndagira ngo usobanurire aba bantu neza, bamenye noneho umuntu ari mu kibazo. yego, noneho turaza no kuvuga ngo umuntu uzi ko wavuzweho n'Imana, hari inzayimana ikuriho. yego, turaguhumuriza tukubwire ngo izo ntambara urimo urwana nazo, ubwo butayu urimo nk'uko nabyise, yego, Imana izakurokoramo, amen, Imana izabugukuramo. amen, Ndagira ngo uvuge gatoya kuri izi ntambara aba bantu barimo barwana, yego, n'uburyo Imana izabarokora. amen. Imana iguhe umugisha. Pasiteri, ndagushimira, ubuze ijambo rikomeye. Bundi umuhamagaro w'Imana, bene data mudukurikiye, umuhamagaro w'Imana urakugerageza igihe uzaba uri mu bintu uririmba muri korali, uri muririmba usirimba, ariko ntihabone ihwa ntiriboneke, rikujomba, ujye umenya ko ibintu urimo. Bazamenya gute ko ariho? Tuzajya mu gihuru turizane, ariko uririmba turi mujomba. Ushobora kubasobanura neza iryo ryari ryo. Ikintu cya mbere, bene data, ikintu cya mbere kibaho ku muririmbyi cyangwa ku muntu wese ukorera Imana, hari igihe nshobora kuvuga ngo dore na ya panaro yayigaruye, iryo niho, kandi ubushize yari yayizanye, none ku cyumweru kindi arayizanye, iryo niho. ubwo iryo niho uryumvishe, kandi uyu muntu uribwiye ari ku murongo w'imbere, ati nubwo ahora imbere ariko ntahindura, ahora mu ipantaro imwe. Bivuze ngo umuhamagaro w'Imana ntabwo ukuraho ikintu, inzitizi. Kuba yaravuze ngo nzakurinda, bivuze ngo uzarindwa ariko byakugezeho, uzavugwa, uzarokorwa ariko wabigezemo. Yego, ubundi harokorwa uwatambutse ibyamuhigaga. Bivuze ngo umuntu arokorwa ibintu bitamuhitanye, ariko yarabigezemo, umuntu arokorwa ibintu yakandagiyemo, ariko ntibimutsikamire ngo bimuhitane, cyangwa ngo bimwice, yego, akabisohokamo. Bivuze ngo twebwe impamvu turi ahantu ko hari ibintu twarokotse. Ubwo urimo uranyinjiza nanone, ubwo uraza kutubwira neza, ufite ubuhamya kugira ngo abantu badukurikiye, uraza no kutubwira ku buhamya. Nawe se uri umukozi w'Imana, aho ugeze aha nawe hari ibintu wagezemo, hari ibintu wakandagiyemo, hari intambara Imana yakurokoyemo, kugira ngo abantu badukurikiye baze kumva neza. Nubwo waba usenga ariko ugahura n'izo ntambara, ariko Imana yarakuvuze ngo izakurokora. Ese koko irakurokora cyangwa ntikurokora? Urahari noneho nyir'ubwite, ufite umutumirwa hano, araza kudusobanura, duhe n'ubuhamya ho gatoya, kandi rwose Imana iguhe umugisha. Amen, amen. Karibu ukomeze uganirize ubwoko bw'Imana. Bene data budukurikiye kuri Nzaramya TV, turababwira ibintu twanyuzemo. Bundi kurokoka ni iki? Kurokoka, igihanda cya mbere nagize mushumba, nuko ngewe ndabyibuka nkizwa, naje maze gucoma bure ebyiri. Aho rero sasa
hahandi bavuga ngo umuntu ari muri furi ndaza buze ngo nta nubwo ndi umunyagice naje uwo munsi mbese naje kugira ngo ndebe ese bigenda gute ibintu by'abarokore bigenda biti bivuze ngo kuza wari umuhamagaro unzanye watangiye kunyakamo ariko ntazi ko ari umuhamagaro nje sinicara imbere ahubwo nicara inyuma umudiyakoni araza arambwira ngo ko wicaye akomita mu bitugu ko wicaye inyuma uri umudiyakoni abibwiye umuntu umunyagice umuntu utazi ngo Imana ikora ite sijya kubazi ko Imana ibaho nk'uko abantu bose babizi ariko akomerekeshejwe n'umuntu umaze ufite experience mu nzu y'Imana ankubiti ukuboko arambwira ngo ko wicaye inyuma uri umudiyakoni bivuze ngo bene data iyo mvuze ibi hari benshi byabayeho hari benshi baje muri uyu murimo ari aho bavuye impamvu dukizwa ibyo twakoze kandi gukizwa si ukubatiza umuntu akizwa atarabatizwa reka mbabwire tukajya muri detaye nyinshi ijambo twasomye muri Yeremiya igice cya 19 havuze ngo bazakurwanya mwene data udukurikiye ariko ntibazagushobora ntabwo bazakubasha ntabwo bazagutsimbura ntawe uzaguhirika imbere ariko ibizagusitaza ntibizabura kandi n'ibigusitaza burya agisida ni ikintu kibaho utakitegura uvana imodoka mu gipangu ugiye mu rugendo runaka ugasanga indi iri mu muhanda mukagongana burya mugongana nta watumiye undi ni nako umukristo agongana n'ikintu kiri imbere ariko se kurwonganye n'imodoka ubyitwaye mute nimba uri mu ikosa se bagonganye n'abantu babiri ariko se nimba uri mu ikosa bene data mudukurikiye turi mu ijambo rivuga ngo niki cyakubayeho kigatuma ukomera mu rugendo kigatuma ukibirimo kigatuma ugihanura patisalawa kigatuma ukibwiriza kigatuma ukiri muri pozisiyo nzima utakibesha abantu utagiswayika abantu nimba warasize koko nimba wararetse koko ni igiki abantu bakwigiraho Pawulo yandikira Timoteyo wa mbere avuga ijambo rikomeye ngicakora ko kubaha Imana iyo gufatanyije n'umutima unyuze kugira umumaro mwinshi bivuze ngo kubaha Imana iyo gufatanyije n'umutima unyuzwe kugira umumaro mwinshi none ijambo ryatubwiye ngo Yeremiya umuntu Imana ibwiye ngo izamurinda noneho 3:3 ngo Yeremiya ngo yarakingiraniwe mu bikari by'inzu y'imbohe umuntu Imana ngo nzakurinda bivuze ngo nzakurinda nuko gereza zizaza ariko nubwo uzayikandagiramo ntabwo ari icumbi ryawe riri kuko hari Imana yakuvuzeho kubura aho ngaho nubwo ngo uzabwira abandi ko hari Imana igivana umuntu mu cyobo ikamushyira ubuzima bene data imbaraga z'Imana zirahari zikora turashimira Imana yaduhaye ijambo ryayo ijambo ryayo ni umutsima utera imbaraga kandi umuhamagaro uragoye ahantu gore nuko Yeremiya Imana yaba ngo ntitaye ngo urahanura ntitaye ngo urabwiriza ntitaye ngo uvuga kwa revera runaka jya mu nzu y'imbohe ariko ntabazi ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenya none iyo dusomye bene data dusomye 44 haravuze ngo none ndakubohora nkuko rehema inyuru bakushyizeho maboko ngo nushaka tujyane Babuloni nzakugirira neza nzagutabara Imana imusubije hahandi kuri teri hahandi yasebeye hahandi bamuvugiye bavuze amagambo menshi turashimira Imana ko igidusubiza hahandi twasebeye Imana ishimwe cyane amen Imana izagusubiza hahandi wasebeye kugira ngo yerekane ko hari ikintu yakoze amen Imana igumugisha cyane umugisha ndumva ndimo gufashwa cyane kubwira ijambo ry'Imana Imana ikugirire neza reka uburuhuka gatoya usoma no kutuzi hariya ndabona ibintu bimeze neza noneho kugira ngo noneho tugaruke noneho ubwira abantu gatoya gusa gatoya yego uburyo Imana yakurokoye ese hari intambara wari uri n'urwana
imana izikurokoramo. Urasa nk'utanga urugero rumwe gusa, kuko turimo turasatira umusozo kubw'igihe dufite. Noneho ahubwo noneho mu kindi gice kizakurikira reka mvuge ngo mu gice cya kabiri noneho tuzabyinjiramo umuzi, dusobanura izo ntambara zose, dusobanura ukuntu umuntu azivamo, ukuntu imana izimurokoramo. Ariko noneho kugira ngo abantu byibuza n'umuntu uri mu ntambara uyu munsi wa none ni nko kumuvunguriraho gatoya ku buhamya bwawe bw'Imana yakurokoyemo. Ariko ubundi bwo tuzabyinjiramo neza mu gice cya kabiri. Ongera usome ku mazi, ntugire ikibazo. Imana iguha umugisha kandi rwose kugira ngo tugaruke tubivuga neza. Karibu rero ndakwakiriye rero kugira ngo use nk'utubwiraho gatoya. Imana iguha umugisha. Murakoze cyane bene data. Yesu abaho umugisha. Murakoze gukurikira Nzaramya TV. Turi mu ijambo rivuga ngo umuntu arokoka iki. Pastor abashije ijambo rikomeye, aravuze ngo vuga ikintu kimwe gusa cyerekana imbaraga z'Imana. Umuhamagaro w'Imana ugufata utarayimenya, ukaba mu rujijo wizengurukaho, uzi ko ari ibintu by'abapagani cyangwa se uri mu buzima bw'umuryango, ngo uri muri karande, kamite karande, ukizengurukaho uzi ko uri kuzenguruka karande y'umuryango. Burya karande nayo ziratandukanye. Iyo dusoma ijambo ry'Imana mu ngoma hatubwira Yabesi. Kuki Yabesi yagiye kurekarama ku Mana ko umubyeyi yamwise Yabesi kubera umubabaro mwinshi, kubera agahinda. Kandi ibiriho ngo yari umunyagitinyiro mu muryango, yari umujyanama mu muryango, yari umutunzi. Ntabwo Yabesi yasabye Imana amafaranga bene data, ntabwo Yabesi yasabye Imana amazu n'ibindi, ahubwo Yabesi yagiye imbere y'Imana aba ngo Mana numpindurira izina ukama umugisha, Mana ishimwe, nukora ikidasanzwe kuri ngewe ukama umugisha, nzashima izina ryawe. Imana iguha umugisha cyane. Ubwo ndumva ahantu urimo nyinjiza ukuntu hameze, Imana itugirire neza. Ariko nagira ngo numve hari ikintu Imana yakurokoyemo. Nicyo kintu gusa abaduteze badukurikiye dushaka kugira ngo babashe kuza kumva imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana zakurokoyemo ni iyihe ntambara Imana yakurokoyemo? Imana yo mu ijuru itugirira neza. Hari intambara turwana tutaragera mu murimo w'Imana, hari n'izo tuba twararwanye tutarakiza. Ngiye kuvuga intambara ebyiri. Iyo narwanye ngeze mu murimo niyo narwanye ntarakizwa. Ubwo ni ebyiri. Ubundi bwo tugahita dusorezaho. Ahubwo noneho tuzongera tugutumire kugira ngo tuvuge neza, ndetse uko tugenda tuganira kugira ngo abantu barusheho kugenda bamenya uko Imana irokora mu geragezo, mu ntambara, muri zo Imana yo mu ijuru y'umugisha. Ngaho noneho nyuramo. Amen. Urakoze cyane. Yesu ashimwe. Imana yasanze ndi mwa Rujugiro Kicukiro. Ndabyibuka nafite urumogi udupaki 30 tunshiranye n'ibihumbi 200 Kanengo bibiri n'ibihumbi 200 tunshiranye. Bivuze ngo nafite udupaki 30 ariko tunshiranye ayo nacuruje nari mfite 200 ku ikofi. Polisi yaranyirukanye, banguye gitumo, inyirukankanye, simbuka umucingo, amafaranga ndayata. Icyo gihe naraye ingangi kubera ko nari mbuze amafaranga, nubwo nari mu buzima bugoye kandi ubuzima butemerwa na leta, reka mbivuge gutya. Kuko ibiyobyabwenge ni ibintu ntabwo leta ibishyikira, ni ibintu biyobya nyine ubwenge, ni ibintu muri sosiyete bituyobya. Ariko Imana ndayishimira ko ifite imbaraga, neza ko ntarekura urumogi.
imbaraga zaje zikambashisha kure ku rumogi. Nshimiye Imana ko haje izindi mbaraga yandokoye ku rumogi. Imana ishimwe. Mvuze ikintu cya mbere bivuga ngo n'abantu badukurikiye. Yego. Iki kintu cya mbere uvuze tukugira inama nawe mwene data. Nuko ikintu cyose wowe udukurikiye, ikintu cyose usiganye gake cyane, usiganya akarahure kamwe ka whisky, usiganya akantu gatoya, nako kagenda, nako wakihana, nako Imana ifite imbaraga zo gukuraho, yakurokora. Yakurokora. Iyakurokoye aho hantu mu rumogi. Yego. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Ntabwo ari ibintu byoroshye, umuntu wageze ahantu nk'aho ntabwo byoroshye. Yego. Ariko hashimwe Kristo Yesu. Haleluya. Yaje akaduhuza na Data. Amen. Akamena amaraso ye. Amen. Kugira ngo ubabarirwe, mbabarirwe namwe mubabarirwe, abantu bose Imana yaremye bababarirwe. Yego. Ni ikintu gikomeye cyane. Manishimwe. Waruvuze kimwe. Yego. Hasigaye kimwe, ubundi we tugahita dusenga, ukanabasengera, ukabarambikaho ibiganza. Amen. Abantu badukurikiye mu izina rya Yesu ndabashuje mu izina rya Yesu. Hari abantu bari mu buzima bwo gukorera Imana ariko ari abakene. Iyo ni inzitizi ishobora gutuma wambara ishati imwe, nambaye ishati imwe imyaka 2 kandi mvugira Imana, mpanura ndi umuhanuzi. Indi nzitizi ya kabiri mu murimo ngo abantu babyumve neza. Ishati nta pantaro hasi, bivuze ngo ishati ni ubuhamya. Ugiye no kwipantaro natinda kandi umwanya ni mutoya, tuzabivuga neza byimbitse. Yego. Imana igumugisha. Yego. Nzabivuga neza bene data mudukurikiye. Tuzagenda tubivuga uko Imana tubashishije. Imana ihumugisha. Kwambara ishati ariyo babona. Impamvu vuze ishati ifite ubuhamya. Nuko ariyo benshi barebaga. Niyo benshi bavugaga ngo dore ya shati yayigaruye, yaracuyutse, n'intugu ziragaragara, indodo hari ukuntu zisaza ku buryo nikora iri hari ukuntu rishira burundu. Ariko umuntu wese uri muri ubu buzima, ndagutangariza wa musore we, papa ndagutangariza, mama ndagutangariza, hari imbaraga zituri inyuma, hari imbaraga zidushyigikiye mu bikugaragaza byose. Hari izindi mbaraga zidutabara aho tujya gutsikira, ndetse n'abatuvuga hari Imana ntayikora kimwe. ngira ngo muramwumva, uyu ni umutumirwa wacu Mugisha. Mwamwumvise afite ibintu byinshi Imana yagiye imurokoramo, ariko uyu munsi atubwiye ibintu bibiri gusa. Atubwiye uburyo Imana yamurokoye mu kunywa urumogi, uburyo Imana yamurokoye urupfu, harimo bamwirukankana yari ahetse urumogi n'amafaranga arabibura. Ni ibintu bikomeye cyane. Atubwiye uburyo icya kabiri, uburyo Imana yamurokoye mu kwambara iyi shati yari ifite ubuhamya. Ndumva ishati yari ifite amateka. N'ubu kuyivuga iyo nyivuze mushumba, iyo nyivuze nuzura izindi mbaraga ku buryo haleluya. Birumvikana kuko no mu badukurikiye yego harimo n'abantu nabo wasanga bakirwana nayo bayambara rimwe gusa. Yego. Akayijyana ku cyumweru akayigarukana, guhera ku itariki ya mbere akayimesa, akayizindukana mu murima. Bibaho ubuhamya, uyimesa nijoro. Ati ntabwo wayijyanaga mu murima ahantu hose no mu kiyeri. Ibyo rero urumva naho ubutaha ni ibintu birebire. Imana yo mu ijuru tugire neza kubw'igihe. Mugisha nagushimira cyane. Ndagira ngo twinjire mu mwanya noneho wo gusoza, duse nk'abasoreza ahangaha. Ni nko gucumbikira ahangaha, ariko tuzongera dusubukure ubutaha ku kiganiro cya kabiri. Yego. Hazaba harimo ibintu byinshi, tunakangurira abantu bazaba rwose iki kiganiro wacyumvishe. Turagukangurira kugira ngo witegure n'icya kabiri, tuzakikugezaho vuba cyane. Turi kumwe n'umukozi w'Imana Mugisha.
azaduha uburyo Imana yagiye imurokora intambara nyinshi nk'uko Yeremiya ahangaha nawe Imana yazimurokoyemo. Mugisha navuga ngo Imana iguhe umugisha, kandi namwe abantu mudukurikiye kuri Nzaramya TV, Imana ibahe umugisha, tubibutsa yuko rwose mwakanda aho ngaho kuri subscribe aho ngaho kugira ngo uzajye uhora ukurikirana ibiganiro bya Nzaramya TV. Ndetse si ugukanda subscribe gusa, ugakora na share. Ni ukuvuga ngo iyo ukoze share yego uba ufatanije natwe ivuga butumwa ryiza rya Kristo. Ni ukuvuga ngo ufatanije natwe, kuko hari abantu bababaye, hari abantu bihebye bahuye n'izi ntambara, ariko nibumva iri jambo bakumva n'ubu buhamya twafatanije, yego ndabizi neza nabo bazasubizwamo imbaraga. Hari abantu bihebye, abantu bacitse intege kandi barasenze bakiri muri izi ntambara, ariko nibamara kutwumva bazakomera. Kandi ntaza gufashwa ngo njye muri rya jambo rya Daniel ngo bazakora iby'ubutwari, tuzabivugaho ubutaha. Yego iyi Imana ikurokoye ijya ukora n'iby'ubutwari, aho rero naho ubutaha Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Reka ngo usabire aba bana, Imana ibaha imbaraga bakomere muri izi ntambara barimo, kandi Imana ibaha ibyiringiro yuko icyo yabavuzeho kizasohora. Karibu no gusenga Imana iguhe umugisha. Bene data murakoze cyane mudukurikiranye kuri Nzaramya TV, Imana muri ibaha umugisha. Reka dusengane Imana. Wowe uri mu cyobo kandi kukigeramo ntago wakijyanyemo, nta muntu wijyana mu makuba. Tugiye gusenga Imana aho wajyanwe bitari biri mu bitekerezo byawe. Nta muntu ugira icyifuzo ngo njye mu cyobo, ndetse ntawe ugira icyifuzo ngo nzajye gufungwa muri gereza, ahubwo buri muntu wese ni ibintu bimugira hatabizi. Reka dusenge Imana. Amen. Data mu izina rikomeye rya Yesu Kristo, turagushimiye mwami, uri umunyembaraga. Nesido bosa era sakona botayima, tubushimiye ubutware bwawe n'ubushobozi, ndetse imirimo n'ibitangaza wakoze. Dusanze ntacyo utakoze ku buzima bwacu, ariko nanone hari benshi bari muri iyi si impande zitandukanye, yaba ari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, i Burundi, muri Kongo, muri Tanzania, muri Malawi, ndetse n'ibindi bihugu byo muri Aziya. Hari benshi bari mu byobo ariko batijyanyemo. Mpamagaye imbaraga z'Imana muri aya masaha kugira ngo uyu mubyeyi ave mu cyobo Satani yamushyizemo. Ari mu cyobo cyo kubura sikorofizi z'abana, ari mu cyobo cy'uko umutware anywa inzoga, ari mu cyobo cy'uko le potastone ga mana ngwino utabara ubwoko bwawe. Wa mugabo ndagusengeye cyane, wakira imbaraga zo gusenga, wakira imbaraga zo gukomeza. Wa mukobwa we komeza uharanire gusenga, komeza usenga Imana, Imana izakugirira neza. Turagushimye Uwiteka. Yeremiya waramutabaye mu cyobo, wamutabaye mu nzu z'imbohe, kubera ko yari mu muhamagaro wawe, ariko natwe ku muhamagaro wacu waduhaye. Buri muntu wese uzumva iri sengesho rizamukuraho Satani yamushyize ngo kuri Imana yo kwizerwa. Urakoze Mwami Yesu, komeza ubane natwe, gukomera n'amashimwe bikomeze bikuranga mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom. Amen.